Umunyarwenya ukomeye hano mu Rwanda Kanyombya yongeye kugaragara kuri Instagram stories zo bita Will Smith. Ibi ngibi ni nyuma yuko agaragaye kuri Instagram stories zo bita Wiz Khalifa ndetse na Yemi Alade. So muhaye ikaze kuri Kigali The Twilight Talks Entertainment, dore ko nkugezaho amakuru abagezweho yiba bigenda bivugwa hirya no hino. Aka ni agace twahariye entertainment. So no kuvuga ngo tugiye kugaruka ku bijyanye na Kanyombya uri kugenda agaragara ku mbuga zigiye zikomakomeye z'abahanzi ndetse n'abari muri sinema zigiye zitandukanye, akagenda agaragara kuri Instagram zabo aho baba bamupostinze. Ahari ibi bintu nshobora kubivuga ukagira ngo ni ibintu byoroshye, kandi ntabwo byoroshye habe namba. So hano rero nk'uko mubibona turi kuri Instagram y'uwo bita Will Smith. Will Smith ni icyamamare, ni umugabo navuga ngo wakoze ibikorwa bigiye bikomeye hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika kugeza na n'ubu ngubu. Kugira ngo ubone umuntu utazi Will Smith byakugora. Nimba utamuzi birashoboka cyane ko waba utamuzi, ariko icyo wamenya kuri Will Smith nuko ari umukinnyi wa filime ndetse akaba n'umuhanzi. Dore ko nyuma y'uko uyu Will Smith yagiye agaragara mu bikorwa byinshi bigiye bitandukanye, cyane cyane ko yagiye aba umugabo w'indashyikirwa wagiye uhabwa ibikombe bikomakomeye muri Hollywood nk'umukinnyi wa filime wagiye ukora ibikorwa bikomeye cyane. So ni ukuvuga ngo hari igihe nshobora kukubwira ngo uyu Will Smith ni umuntu ukomeye cyane ngo yapostinze Kanyombya ukagira ngo ni ibintu byoroshye biri aho ngaho. Uwakubwira ku buryo abantu benshi babifuza ko uyu mugabo yabapostinga, dore nk'ubu ngubu akurikirwa n'abantu bageze kuri miliyoni 34 ndetse n'ibihumbi 400. Nibo abantu bakurikira uyu Will Smith. So wenda kugira ngo utagira ngo wenda ni igihuha, reka nse nkunjira kuri Instagram story. Abantu bazi Instagram muzi story ibyo ari byo. Reka nse nkunjira kuri Instagram story y'uyu mugabo bita Will Smith ubundi wirebere. So ngira ngo iyi ngiyi ni post ya mbere yagiye postinga, iyi ni iya kabiri ndetse iya gatatu ngiyo. Ngira ngo muri kubonaho Kanyombya rwose aho yari ari kuririmba indirimbo ya birthday, ariko akaririmba nyine mu buryo busekeje bwa comedy. So wakubwira abantu ukuntu bangana babifuza ko uyu mugabo yabapostinga, kubera ko ikintu apostinze gihita gikurikirwa n'abantu benshi hafi isi yose. Ngira ngo niyo ihita imukurikira. So rero ni ibintu byiza byo kwishimira kubona umunyarwanda atrendinga gutya cyane. Ngira ngo twatangiye kubivuga ubwo yapostingwaga na Wiz Khalifa, nabwo bikaba inkuru cyane, aho Wiz Khalifa ari umuraperi nawe ukomeye hariya muri Amerika. Ngira ngo abenshi baramuzi. Kubona rero apostinga Kanyombya, ngira ngo murabizi ya video yakoze avuga utuntu nyine two gutukana, ngira ngo murabyibuka, avuga ibintu nyine ntabasha kuvuga, ariko ngira ngo murabyibuka kabisa. Abenshi iyi nkuru yagiye hanze murayumva. So rero Kanyombya yongeye agaragara kuri Instagram story y'uyu Will Smith aririmba ibijyanye na happy birthday, ariko nyine akajya avuga every birthday to you. Ngira ngo iyi video nayo mwagiye muyibona ahantu henshi agitandukanye. Wenda ninjya gusoza ndayibasigiramo mwumve ukuntu nyine abiririmba mu buryo busekeje. Rero biragaragara ko Kanyombya akomeje kugenda yigarura imitima y'abantu benshi kandi batoroshye cyane hano ku isi mu buryo butangaje cyane. So ibi ngibi rero biradusigira iki? Ni ukuvuga ngo Kanyombya yahereye kera akora cyane, ndetse navuga ko ari nawe papa w'abakomedi hano dufite mu Rwanda. Ariko ikintu kibabaje cya mbere ni uko ibi bintu ashobora kuba atabikuramo inyungu. Ni ukuvuga ngo Kanyombya nzi umuntu wo muri Kenya, ngira ngo ya video ye nyine iyi Wiz Khalifa yapostinze yaragiye ihita igira miliyoni views. Hari umuntu wayipostinze igira miliyoni views ku bintu nyine akora kuri YouTube tu. Yaragiye arayipostinga ihita igira miliyoni views. Urumva ko Kanyombya arebwe cyane. Ubundi hari n'undi w'umunyakenya, ni umunyakenya, nimba ari umunyakenya ntabwo mbyibuka neza, ariko nawe yaragiye akora YouTube channel ayitirira izina rya bya bintu Kanyombya ajya abavuga kuri ya video Wiz Khalifa yapostinze, ariko ubu ngubu imaze kugira ibihumbi 100 by'abantu bayikurikira. Rero ariko Kanyombya ikibazo mfite nuko ashobora kuba ibi bintu nta mafaranga abikuramo.
byaba bibabaje cyane, ibi ngibi byaba bibabaje cyane kubona abantu bagenda bamukiriraho ariko we ukabona ko amikoro nyine wapi kabisa. So ikindi kibabaje ni uko hano mu Rwanda urebye n'igihe Heri yakora nta gihembo na kimwe Kanyombya arafata, kandi niwe ufatwa nk'aho ari we mukomedi nyine wa mbere hano mu Rwanda, bitewe n'uko agenda yigaragaza no ku isi hose, ukabona ko abantu benshi bakomeje kugenda bakunda uyu musaza ngo ni Kanyombya. So ibi bintu birababaje cyane, ndetse ukabona abantu baje ejo bundi batigeze banaharanira cyane iterambere nk'uko yariharaniye, tuvuge nka Bansabi, baje ejo bundi ukabona bahise batwara ibikombe, ariko Kanyombya we rwose ukabona ko byakomeje kwanga. Nta gihembo hano mu Rwanda aratwara nyine cy'umukomedi wenda mwiza ngo bamushimire ku bikorwa aba yaragiye akora, ndetse hari n'abantu benshi bagiye bamuzamukiraho, navuga nka ba Samusuri ndetse na Sekaganda, navuga ko yazamukiye ku izina rya Kanyombya, ariko bo ahantu bageze navuga ko ari ahantu heza cyane. Ubu ngubu Sekaganda ahantu ageze ni ahantu ho kwishimira, ariko Kanyombya we rwose ntabwo natinya kuvuga ko ubu ngubu ubuzima abayemo ntabwo ari bwo ubuzima nyine yagakwiye kuba arimo. So ni byinshi navuga rero kuri iki kiganiro, ni byinshi navuga, ariko nuko nabibonaga. Mukandi subscribe kugira ngo mujye mukomeza mubone n'andi makuru y'abasitari, nta bindi birenze narinje kubabwira, byari kubabwira ibijyanye n'aka kavido. Reka nze nkabasigiremo mwumve hano ukuntu Kanyombya aba aririmba kabisa, bisekeje. Murakoze cyane. Every birthday to you, every birthday to you, every birthday to you, every birthday to you.